Sha, zino nzu rero ino minsi zinamaze, bamaze kuzangiza. Ndebera nk'ibikweto baba bashyize ku idirishya, banduza irangi. Fondasiyo ntakigenda, barayihomoye. Ndabizi, njyewe muzabashake n'akazi muri salo, njyewe ko ntazajya kugakora. Nuko. Urareba uru nguru wanarucuritse. Yashu, ntabwo narucuritse. Reba ukuntu ruhagaze. Reba. Ntabwo utazi. Oya, nta Ntabwo kiragerageje. Ayo, ntabwo ngerageje nabi, bishoboka ko wabishoboye. Ugerageza kuturora. Ese si tuno dusigaye na. Sha babe, urizereje rero, ngiye gutaha. Ndaguherekeza kandi n'urwana hasi hari ikibazo. Bwije mwana. Ariko. Bwije kandi ngomba gutaha hakiri kare ngatekera ababyeyi. Nawe wame tubabwire ko ari ikibazo cyaba cyabaye mu nzira. Ye, yaguhitana. Nta cyangwa wagenda. Si umukwe wese sabizi. Aya ntabyo azi, azi yamubwiye. Mbega we nandebera. Ndabona ari Ngombe turebe. Chéri dore. Cya nyir'ibyondo. Kiriya cyarabupaye kireke. Ese buriya ari kureba ibiki? Sha, sinzi nanjye ibyo kirimo buriya sanga. Ukuntu kiba kiza gutya kigira. Ba nyir'inzu baragwira. Kikontorora. Ese buriya wishyura angahe y'ukwezi ko atajya yambara neza? Buriya. Sinzi ibyo kiba kiri. Buriya wishyura angahe? Amafaranga Ibaze nawe, reba ukuntu nyir'ibyondo basakuriye. Si umusazi uriye? Njyewe niba ari umusazi mbwira ntihongere. Amafaranga afite. Hano hose hose gutyo wabona n'ahiwe. Fondasiyo nayo ngiye kugenda mwikomeretsa. Umunsi byagenze bite ko mbona noneho ibintu byahindutse? What happened? Happen. Mwiriwe ariko. Mwiriwe. Turabona rwose, uretse turi kuganira. Muganire. Uraza kuba tubiganira. None se. None se iki se kandi? Tunze. Ese urashaka iki? Eh? Kiwe. Ushaka iki? Inzu zanjye. Ko nta kwezi kw'ideni murimo, uje gukora iki hano? Ndi gukora contrôle y'inzu zanjye. Uzaza undi munsi utari uyu nguyu. Inzu zanjye, Imana. Uragenda. Zawe se inzu zawe iki? Eh? Inzu Uzajya zanjye. uzayitura mu bikari niba ngukodesha mu nzu yawe ngufite ideni nkwishyure. Agenda, ujye ureka. Umva se. Akoresha ufite umugore mwiza. Icyana kikubeshya wakintu, ntabwo tubanza ndebe ibyo ari byo. Icyana cyiza byatari. Oya. Akica bibanza umbwira ukuntu ufite umugore. Ntacyo twana. Tubanze tunabiganire. Tutarondogora nyine, tubwire. Wasanga kagize. Agashakira. Kagikwanga. Wanjye Uriya mukobwa. Noneho ukuntu nari ndi kumureba. Nari natwawe neza neza. Abizi njye wari guca ziriya nzara neza. None se ubwo ako gamungu. Kamukanya ahubwo reka nkwereke. Mama we, sinzi n'ibyo wari uje gukora. Yewe. Kagende mukontorora. Ubusanzwe njye nagendaga nirebera inzu zanjye. Sinzi ukuntu noneho ninjiye. Ntabwo se ari ikibazo ubona Ubundi zaba nkikibona n'inzu hejuru namubonagayo mu bisenge hariya pembeni. Ndumva biri kugira. Biri kugira gute? Reka nze manze kumutata aho ndabikunde. Ugiye kumubanabana se? Irukanka mubane mubanesha. Kuko nta kintu ndi kumva. Ikindi utazongera kumenyera, niba nkubera mu mazu yawe ntabwo bivuze ko uzajya ugendaho igihe cyose, sibyo? Niba ushaka Ako mwana, urampemukiye, urampemukiye. Nguye mu kice sinafite gahunda nawe. Kuko Imana urampemukiye. Wakora iki cyane mbaza ngo narangije iki? Rubaga Imana. Ntabyo wumva. Uranazamukije. Wumva icyo kumvirije riwe. Nk'ubu ngubu naziraga iki koko? None arebaga yagiye mu nzu. Yewe, ibyago bigwira abagabo imbwa zigaramiye.